Gute ujya gusezeranya gufata umwana wawe w'umuhungu ukamusezeranya umukobwa utazi nimba uwo mukobwa amukunda cyangwa azamwemera? Mama, wakoze ikosa. Ni ikosa rikomeye kubwira uyu mugabekazi ngo agira ikosa, kuko uyu mugabekazi ngo nta kosa ubusanzwe agira. None Bahubali aratinyutse. Bahubali ngo yajyaga avuga ngo Imana yagira ikosa, ariko mama we ntiyagira ikosa. None Bahubali aratinyutse bwa mbere mu mateka avuga ko mama we yakoze ikosa. Gufata umukobwa w'abandi ukamwemerera umuhungu wawe, umukobwa atabyemeye, mama wakoze umunyu, ushyiramo umunyu. Ibi byose Baradeva abikora yicecekeye, yigize inyangamugayo. Yahise ashumura papa we, papa aterekamo umunyu n'akarungo. से भूल हुई। Ngo ibyo Shivagami yakoze ni ikosa. तुम जन्म लेते ही अपनी माँ को निगल गए। Ubwo wazaga kuri iyi si wishe mama wawe. Mbega ni kwa kundi umubyeyi akubyara umwana. Ninde wari uzi ko imbuga nkoranyambaga zahindura baziyeguriye abaherwe? Ninde wari uzi ko YouTube, Instagram, Facebook, TikTok n'izindi mbuga zihemba kandi neza? Gusa hari ibisabwa nabyo bitagoye, kuko hamwe na Social Tip Services, Kaboji Promoter aragufasha kuzamura subscribers bawe kuri YouTube, abagukurikira bikuba inshuro nyinshi utabara, kuva kuri Instagram, Facebook, TikTok, X kugera no kuri Threads. Hamwe na Kaboji Promoter uhugukiwe ibi bintu, views za videwo zawe ziratumbagira mu kanya nk'ako bifata buji kuzima. Ib'indirimbo, ibiganiro, filime ndetse n'ibindi. Ukeneye website yubakanye ubuhanga buhambaye, cyangwa se ukeneye no kwamamaza business yawe ikaba ikimenya bose, ntuzuyaze. We hamagara Kaboji Promoter kuri 0787674060. W'igihugu wibagiwe kwita ku mugore wawe. Ndagira ngo wumve, ariko umwami ijambo atangiye avuga ngo ngiye kuguha imana abandi bataguhaye, ngo kubera kwita ku mugore wawe Devasena, nako kwita ku nshingano z'igihugu zo kuba generali, ngo wibagiwe kwita ku mugore wawe kandi atwite. इसलिए तुम Abantu beza bagaceceka, ubwami burarimbuka. Nimba amakosa nk'aya ari kuburebera wa mugore we, ushobora kurimbura ubwami bwawe. जानती आप? Ese ntabyo uzi? Baahubali जैसे महावीर को पद से हटाकर उसका अधिकार एक कुत्ते को दिया जा रहा है। Gute umugabo nka Bahubali wari intwari y'urugamba mu mwambura titre ye mukayihimbwa? Devasena, amafuti, ntabwo uzashyiraho itegeko nk'iryo ngo umuntu icyaha kiba kimuhama mpaka yigaragaje nk'aho ari inzirakarengane. Ubundi umuntu aba ari inzirakarengane kugeza icyaha kimuhamye, niko bavuga mu mategeko. Niyo mpamvu niyo umuntu bamufatiye mu cyaha yishe umuntu, bakomeza abashinzwe umutekano, ukumva abavugizi bari kuvuga ngo arakekwaho, arakekaho, kandi bamufatiye mu cyuho ari kubikora. Ariko kuko urukiko ruba rutarabihamya, bakomeza bavuga ngo uri umwere kugeza icyaha kiguhamye. Ariko bano bo bari kuvuga ngo uri umunyabyaha kugeza ugaragaje kurengana. Ninde wari uzi ko imbuga nkoranyambaga zahindura baziyeguriye abaherwe? Ninde wari uzi ko YouTube, Instagram, Facebook, TikTok n'izindi mbuga zihemba kandi neza? Gusa hari ibisabwa nabyo bitagoye, kuko hamwe na Social Tip Services, Kaboji Promoter aragufasha kuzamura subscribers bawe kuri YouTube, abagukurikira bikuba inshuro nyinshi utabara, kuva kuri Instagram, Facebook, TikTok, X kugera no kuri Threads. Hamwe na Kaboji Promoter uhugukiwe ibi bintu, views za videwo zawe ziratumbagira mu kanya nk'ako bifata buji kuzima. Ib'indirimbo, ibiganiro, filime ndetse n'ibindi. Ukeneye website yubakanye ubuhanga buhambaye, cyangwa se ukeneye no kwamamaza business yawe ikaba ikimenya bose, ntuzuyaze. We hamagara Kaboji Promoter kuri 0787674060. Asanga cya Bahubali n'ubundi cyagiye mu baturage hasi, aho kugira wenda kibe cyaba nka mudugudu, n'ubundi cyabaye nk'umwami. Ibibazo byose by'abaturage niwe ubikemura, niwe uca imanza, niwe ushyira abantu ku murongo. Umwami uri hejuru mu ntebe ameze nk'igisitati gusa. जीवित रहा। Mu gihe cyose Bahubali agambye, nta muntu n'umwe uri buze gusigara ku buyobozi. Niko bimeze. Bahubali uburyo akunzwemo nk'ifaranga. मंत्रिमंडल विभाजित हो जाएगा। Ubwami bwacu buracikamo ibice bibiri, n'inteko ishinga amategeko icikamo ibice bibiri, kuko mu nteko bamwe bafana Bahubali, abandi.